Yo. Amakuru. None se nawe? None se njye nshaka kukubaza ikibazo kimwe. Ubundi hano ko najyaga makorera njyenyine, nkibonera abakiriya, ukaba waje kuntera ku iseta yanjye, ibyo byo babyita ibikehe? Sinabyuze. Okay, ahubwo njye ndumva wabanza ugatanga iseta hano, ukabanza ugasora. Njye ndi mushyina, kandi umuntu mushya ahantu hose ajya yarakirwa. Arakirwa se, ukumva ko waza ku gasima kanjye warangiza hehe? Cyakoza wenda ikintu ndi bukubabarire, wenda ushobora kuba waje uri mushyashya, ukaba nta n'amafaranga ufite. Cyakoza umukiriya wa mbere we ayo urabanza uyashyire hano. Yakira ahubwo. Agasombe. Isombe. Yewe, tubaye inshuti aha, katwicare dutegereze. Ariko kabiri razora uwanjye, razora uwanjye, njye mfite na Ariko myinshi. basi nambaye neza. Uzi ni myinshi. Uzi ukuntu iyi kanzu yampenze ehe? Bakaguza ngaho. Hari umuntu rero twari inshuti wajyaga aza, umusheri wanjye, twari inshuti mu minsi yashize atarivumbura nyine, yari yaragiye muri Canada, ubu yagiye muri Canada. Noneho akanyiwe yakanzaniye muri Canada, ngo muri Canada haba na made in Rwanda. Yego se. Urabona atari keza? None se naho bakiriya mwakoreraga barabuze nk'inaha? Kagasima ni akanyu bamazemo nk'imyaka nk'8. Iyi turi mu kazi kiriya, doreba. Ngwino urebe hano rata. Yewe, nta kundi. None se ko mukunda ibishyashya, ubwo mumaze kumara rukwa nyine? Ehe. Ubu se igihe mwahereye mungura, ubu ngubu nibwo mubonye ko nciriritse? Ngaho nimutware ibishyashya, n'ubundi agasima ni akanjye, muzakansigaho. Nangahe se? 30? Yego. Ibyo naba nshaka byarorera. Oya, ariko ugaruka twumvikane, si umuntu. 30 njyewe ijoro rimwe. Ok, nta kibazo, 20. 20 wafashe 15. Nanjye ngiye kuzajya nambara umukondo Isabune wawe. yarahenze, amavuta yarahenze. Cyane hariya hirya hari iri sentomani byarahenze. Amavuta yarahenze, isabune yarahenze, imyenda yo kwambara nyine ni ibintu bimwe. Ariko se njyewe uransetsa, uravuga ngo birahenda, ntusora, ntaho birangura, ngo byarahenze, iva muri kirene se? Reka kumutwara hakuze ahantu ndangura, twigendere. Eh, wayemeye. Nayo. Bayi shuma. Ariko nawe ngaho ndebe, umuntu aje nonaha adutwariye umukiriya, ubu se turaba, ubu se umunsi turarya gusa? Reka tuzaza kuba ntabwo twakomeza kubyiga, ariko ushaka ngenzi ufate neza. Kristo yeza bakunzwe bavandimwe. Nawe mukiriya, mahoro. Bimeze bite? Ariko se kuvuze Kirisitu yeza akuzwe, uri umukirisitu? Ndi umukristo. None se tubafashe iki? Dore urabona ko umuntu ameze neza, kureba ni kureba hano n'amaribori. None se ameze nabi. Rero njye ntabwo menda, ni amafaranga make cyane, ayo waba ufite yose, upfa kuba wenda nk'5000, nariye nanyoye, ntabwo nka byinshi, kurya byo byarananiye. Izi hano rata, kino kirahenda, ngenda gutera make. Angahe? Ubanza urebe neza. Mfashe nyamuneka, ndumva ameze nabi nanjye. Tugukorere. Munkorere rwose, ndumva ameze nabi. Twigendere, njye nabimenye. Ameze neza. Iyo twigendere. Yewe, ndabona zinyumiyeho kuko babivuze ukuri, ndayisaje ijya gucuruza ubugoro. Ubuse aka gasima nakoreyeho nagafonze, none abana bato basigaye bakazaho kuko kweri pe, bakantwara abakiriya. Ndabona nkwiye gushaka icyo nkora, hari udufaranga duke nari mfite n'aka gatelefone nkakagurisha, wenda nkajya gucuruza n'inyanya n'intoryi, kuko aka kazi ndabona byankomeranye. Aha kaniyanure. Ibi ni ikibanyarwanda, ariko sera ntukuzinduka, ntugukererwa, ibi ni iki noneho? Wagiye bazanye ikamyo barapakira. Uyu muntu ushoramari wabajyanyewe ni wewe kabisa. Ariko sera reka nzamuke hano ruguru ndebe nyine, ubwo nuko yajyajyajyajya menya nazindutse, ariko hagati yo kuzinduka no gukererwa mu kimwe. Ko bari baharira bacundaguye. Umva se. Bite se? Mbese ni byiza. Ni ukutari kureba nk'abakobwa njya mbona hariya hirya. Abakobwa bajya bahagarara hirya ukibagira gutya, bahita bigira gutya. Ubwo se ni bwoko ki? Ubu ntabwo ujya guhagarara ku ipoto wowe. Njyewe? Eh. Urarebye ugasanga noneho ngenda indara. Ugwisha Ukuri mu mbaga. Noneho urarebye, urandebye, urebye ukuntu nteye. Ngo umva ngo wowe ngo Numva ngo ugwisha mu kanogo. Umva nyine mwana. Mwese ko nshaka kugwa mu Byaba kanogo byiza wigendeye angahe se uri kubwira ndi? Ninjye uri kubwira. Kandi reka nkubwire wa mutipe we. Wisinga imishinga myinshi ugasigana imishumi y'ishati. Nushaka. Umukobwa uvuga gutya ahagarara ku ipoto, ubwo wasanga saa 1 z'ijoro uri ku ipoto. Ndakubwiye ngo njye ndakwiyamye. Uzajyeyo. Ubwo abakiriya nibo bakwishyura, nabyumvishe. Ndakubwiye ngo Njye mfite amafaranga. Njye ndeba. Mwese Urebye ugasanga biragaragara. njye najya ku ipoto. Baba bakurusha ubwiza rero. Bamaze kutagiye kuhareba. Unsifiye nkande. Bakubuye babajyana. Umva nyine unsifiye nkande. Nyine nabonaga nawe Ujya ugwisha mu kubahiga kanogo. rero, subirayo ujye kubahiga. Mu kanogo ntera karabaye none. Mwigize ababeshyi, mubeshya abantu umwanya wanyana y'ingabo kumva uwo mugabo, eh? Niko ibi bintu wabyize ryari byo gutubura? Ntabwo ujya utubura na n'iyi saha, ntabwo uremera, eh? Niko amabere ari he? Ari he? Eh, ibyo nsanze hano ni ibiki? Ibyo nsanze hano, eh? Niko urama, ngaho nsubiza amafaranga yanjye, gira vuba vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, nsubiza amafaranga yanjye, gira vuba, shyira hano, shyira hano, ume iki, ume iki? Shyira hano amafaranga yanjye, sibyo? Shyira hano amafaranga, urayama amafaranga yanjye, eh, gira vuba vuba, yampereze. Aranyishe, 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 aranyishe.